ni nziza Imana ni nziza Hallelujah you've done much for me ni nziza Imana ni nziza ushimwe this is my song oh enshimite ka uramahoro yanje namenye kutandeka nanje siza kuvaho nanje ntabwo nzayivaho Krizo muri iminsi abantu barimo gukumva barwita batekereza ni gitaramo ufite kuri muri BK Arena ku tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu nicyo kintu kiri kubaza mu mutwe mbere na mbere hari aba benshi bari kumva radio Rwanda ubundi Krizo ndasingwa ninde Krizo ndasingwa ni umusore w'umunyarwanda wandika umuziki wo kuramya no guhimbaza indirimbo zaririmbiwe imana nkaba mvuka hano mu mujyi wa Kigali niho nakuriye naho navukiye mvuka mu muryango w'abana 10 nkaba ndo wa kane ndacyafite ababyeyi bombi yego kandi waranize kandi narize nzi gusoza kaminuza ya teoloji amasomo ya bibiliya n'ubuyobozi bibiliya kuri ACT Africa College of Theology hano kuri New Life Kicukiro na diplome mu kwigisha social imboneza mubano social studies with education Krizo abaririmbyi ba gospel benshi usanga barahereye muri korali wowe urugero rwawe rutangiriye ya nanjye narutangiriye muri korali aho nigaga ikibeho 2012 ikibeho merci yego rero nibwo twari dufite itsinda ry'abana baramya barantumira ngumamo nanjye niho nabyigiye niho wihaye imana kuva kera nibwo twabivuga niko twabivuga turebe muri ubwo buryo bivuzemo nakuriye mu muryango w'abantu basenga n'ahantu rero nari kubikwepera mureka ko ari n'ibintu byiza ntabwo ari ibintu ubamo kushaka kubikwepa ariko ababyeyi bawe ukwemera bagutoje ubabona mu rugero rwiza nta kabuza urabakurikiza wambwiye uko wakuze ariko ubu abantu barakuzi cyane mu bijyanye no guhimbaza no kuramya Imana ubundi mu buzima busanzwe ukora iki kindi mu buzima busanzwe ndi umunyeshuri niko kazi ka mbere ikindi nkora uyu muziki ikindi ndi umwarimu mu muziki hehe ubu ngubu aho nakoragana kubera kwaguka cyane ntabwo nkihakorera ako ngubu ntanga ama private amasomo ntabwo ndatangiza ikigo cyanjye ako ari ukuntu mfasha abantu kageraho duhurira nkabahugura mu bijyanye n'umuziki none Krizo ko tujye tubona abahanzi batangira muri gospel muri indirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana ariko bakazageraho bakarimba indirimbo z'ubuzima busanzwe wowe ujye ubitekerezaho agonya mbitekerezaho kuko nkora iby'umwuka nyoboye gukora ubwo ayimpaye yambwira n'impamvu ayimpaye nkayikora ariko mu rugo niwe muhanzi wenyine oya biva kure cyane bose barahimbagana basogokuru na basogokuruza niyo mateka nakuze numva barahimbaga niki utera imbaraga se muri ibi bintu ikinera imbaraga ni imana nyine ni imana yampaye ino mpano kandi buri impano ntabwo bavuga ikigutera imbaraga impano ni ibintu herwa ubuntu wowe just ukanezerwa no kubikoresha ikinera imbaraga rero gukorera imana ni byiza kuri imyaka utarajya mu bindi bintu ni byiza kuba umusore kuri imyaka uvuga ngo mpagaze hano ndavuga mugarukira imana mwiyunge mubabarirane usane imitima mwongereza muriho gato ndabona abantu benshi bambwira ngo niyongera zamure nzakomeza wiringire kubw'ineza n'imbabazi zawe haleluya izina rye mutima wanjye ririmba Krizo nk'umuhanzi ugiye kumurika album ye ya mbere ugakorera igitaramo muri BK Arena inyubako nini
hari bamwe bagiye bayikoramo bakayuzuza nk'abambonye wari yumva gute muri aka kanya nk'umuntu wateguye gukora igitaramo cyawe muri BK Arena ndumva meze neza of course mu minsi ya mbere biba bifite reality zabyo hari ukuntu ama pressure kuko ibintu byinshi ni ngewe ubikoraho ni gutanga go ahead kandi wagikoze wacyorganije nabo dufatikanya rero hari igihe byabaga too much ariko mfite team ikora neza cyane ntagomba ni ngenyine tujye no kubaza rimba ntago ni ngenyine so impande zose turashyigikiwe rero ndumva meze neza ntago natekereza kuri umunsi ugera kuko turiteguye ahantu yego nasubiza ikibazo umugenzi wanjye yari yakubajije hari benshi bashaka kugupimira kuri BK Arena nk'umuhanzi utaramara igihe kinini cyane mu muziki twe rero uburyo umuziki busimeze n'uko uw'Imana imeze ntago bimeze kimwe umuziki w'isi ni industry mu gihe umuziki wo mu rusengero ni ministry muziki hano w'Imana bituruka ku Mana niyo credit cyangwa niyo imbaraga zose tuyishyiraho rero birimo kwizera cyane kurushuko wapimira kubigaragara nubwo ibigaragara nabyo biza ariko iyo ikintu cyose kigenze neza niko twebwe tuvuga Imana ihabwa icyubahiro Imana ishimwe rero ntago wapimira ubwamamare bwawe ukuzuza rena ntago aricyo cya mbere ariko iyo yuzuye abantu baravuga urashyigikiwe ariko ibyo bitaranaba icya mbere ntago papa siyo kugira rena n'impamvu yubatswe icya mbere si ukwiyuza no kugira abantu bidagadure banezerwe rero umuntu wese ugiye gukorayo baramwakira kandi abantu ukuntu batangira ntago ari ibintu bigomba gusa ushobora kuvuga ngo kuki nize kuri iri shuri kuki ngo wize kuri iri ngiri ntago nibyo wabikompara umuntu wese afite ukuntu Imana ibaramugeneye kandi ikindi ari nakugira bifata imbaraga nyinshi cyane njye nibaza ahantu umuntu akwiye gutekerereza ni gute ahubwo twashyira hamwe twakorana kuko ikibazo kibaza ngo biramutse bigenze gutya nta muntu ushaka kukibaza ahubwo tuba twibaza ibizana ibisubizo gusa abakunzi babura basaba iki ni ukudushyigikira nkuko n'ubundi babikoze mbibonera he kumbaza mbibonera ku YouTube niyo wahozeho nitiri nuza mu mwaka yarebwe n'abantu barenga miliyoni kandi ari naturasabwemo abandi 10,000 gusa nako album yawe yitwa nako yitwa ubwo n'indirimbo imwe zindi zifite ibyo ntabwo ari views itugura n'abantu babikwereka hari n'indirimbo yari tibiri mu rusengero kuko buriya ku media tugera mu ngoro kuntu babimeze guhimba indirimbo imwe ebyiri eshatu nko mu cyumweru zikaririmbwa n'abantu 10,000 ni umunsi wasohoye indirimbo yitwa ni umunsi nasohoye indirimbo yitwa inkomoko ubu ngubu bigiye kugira 10,000 cyangwa 5 iyo ni imibare ikwereka ko abantu ibintu ukora barabishyigikiye ikindi abantu twatumiye muri konseri n'abantu bafite amazina akomeye harimo bande harimo Aime Uwimana harimo Josh Ishimwe harimo Papi Clever na Dokas harimo True Promises harimo Azaf Music International nibaza ari abantu bakwiye ikibuga kinini kuya ahantu hanini nyine hakwiye amazina yabo ntabwo iyo mba mfite abantu niyo support y'abantu bangana gutyo bikwiye ko tujya ahantu hanini nyine kugira ngo tuhakorere ibintu bingana n'urwego bariho nge niko mbibona n'abantu rukorohereza ku buryo bwo kubasha kuzahagera yego biciro birasanzwe kategori zirasanzwe 5,000 10,000 12,000 15,000 iti cyanyuma ni 20,000 yego iyi album izabiriho indirimbo zingahe izabiriho indirimbo zigera muri 17 hari utundi dushya turimo udushya turimo hari Himbaza Club barabibonye muri East Africa Got Talent bazaba hari hari n'izindi surprise zigiye ziteze muri konseri ariko kanya ntabwo byose twabishyira kuri flyer bya too much ariko abantu icyo bakwiye kwitega ni uguhimbaza Imana no kwiramya mu buryo sinzi uko nabivuga mu kinyarwanda bakajya no mu mwuka bagakira bagahumurizwa ikindi bitega umuziki mwiza kuko dufite ibisabwa byose kugira tubashe gutanga ibintu bituma umuntu avuga ati pe nagize umugore mwiza wo kuramya Imana kandi abantu bareke gutinya arena ni yacu arena yubakiye twebwe cyangwa turiho kubera arena cyangwa arena iriho ku bwacu bareke gutinya ahubwo niba ari urubyiruko utinyuke bazaze ikindi niba ari umushatse gukora ikintu kinini ya kugira ubwoba nubwo abantu bakubwira ngo ahubwo bamushyigikire bagushyigikire kuko niho hantu turi kujya kandi ni nako tugomba gutegura wibona he mu myaka itanu iri imbere kirizo mu myaka itanu iri imbere ndabona nzaba narazengurutse imigabane yose yo ku isi mvuga ubutumwa bwiza bw'Imana hose nzaba narakozemo ibitaramo imigabane yose yo ku isi
ubwo muri iyo migabane Afurika hari ibihugu bitandukanye kindi ntabwo nzaba nkiririmba mu Kinyarwanda gusa nyuma y'urugendo turatangira indi phase nyuma yaho dutangira indi ikindi mu myaka tuba dufite ama studio n'amashuri y'umuziki ni ibintu bigari cyane byo gushyigikira umuhamagaro kandi zafasha abandi bahanzi gospel umuntu ayikora yonyine ikamutunga yego cyangwa no gukorera imana gukorera imana ukorera imana ariko ibintu bisaba haraho ubutumwa bwiza n'ubuntu iki kintu abantu bacyumve ariko kubugezaho ubujyana bisaba ikiguzi hari sense bisaba ariko no twakira amafaranga ari nakujyamo habonetse n'umuntu yishyura ku buntu none ndiyo kwishyuza ariko impamvu twishyuza ariya amafaranga kugira tubone ya sound ayo gukodesha hariya yego icyo nicyo kiguzi buri wese aba yabigizemo uruhare yego kandi abantu bakeneye imana noneho Krizo yurebye ukuntu mbonye ari kugeza gospel kure wowe biguhuhe mukoro mu byukuri ubwo muvuze ko ko nyine yagutanze muri muziki sinzi mpamvuze kuri mbonye gusa ariko mu rugero rw'iterambere rw'umuntu hakoreye muri BK Arena niyo BK Arena mbonye n'umuntu twigira ibintu byinshi mbonye n'umuntu twigira ibintu byinshi byinshi cyane ushatse kureba umuntu ukora umuziki usukuye warebera kuri mbonye video nziza warebera kuri mbonye umuntu uri kugerageza guhimba umuziki n'indi warebera kuri mbonye rero kwigana ukwigana nibaza ko umuntu ageze ikirenge muke ntabwo byaba ari ibintu ni ibintu byiza cyane kandi ni ibintu byo kumushimira aho yaba ari hose akomeze kuraje kabisa natwe turimo turaza ese Krizo ushobora gukora na indirimbo n'undi muntu utaririmba gospel yego ndabisubiza muri ubu buryo abantu bari imindirimbo zidahimbaza imana turabakeneye kubera ko urugero nko mu manifestere ntago wazuririmba mbese urukundo umuntu wamurimbira congratulations warihanganye wakoze akazi neza mu rukundo abantu bagiye gusezerana mu gusaba mu muco wacu ntago ndabona bari imindirimbo za gospel zira ndirimbo ziba zikenewe bitewe n'umwanya wazo rero wakora indirimbo wayikora rwose Kristo asengera hehe New Life Bible Church. Yego. Noneho dusoza ongera uzamureho n'abakunzi bakomeze baryoherwe banitegura. Ukomeza. Habwi kuzo mana yaba. Kubwimirimo myiza wakoze. Wanyeretse kera y'ukunda none uyu munsi urabinyeretse imigambi yawe sinkiy'abantu imbaraga zawe sinkiz'abo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka Krizo urakoze cyane ubwo gahunda ni yayindi ikoresha n'uko wa gatanu ubwo abakunzi bawe ubwo bose babyumvise ikindi nari ntazanye amatike atanu y'abantu bagerageje gukurikirana amakuru abantu baraza kutwandikira kuri Facebook cyangwa kuri Instagram Krizo ndasingwa akandika ko yakurikiranye amakuru akavuga ikintu yiye muri aya makuru turamuhitike